no gutekereza ngo mana ngo nubwo ndi stress ngo mbabarira ngo icyuya ndikize ako kanya kikaba kirashotse. Hey ladies, ibyuki mwiriwe neza, nizere ko meze neza aho muri hose. Niba uri mushyashya hano, ngiye banyita Nickie, nkaba nguhaye ikaze mu muryango mugari w'ibyuki, umuryango uri on point. Uyu munsi rero nk'uko mwabibonye kuri title, tugiye kuganira ku kintu cy'isuku, ikintu cy'isuku yo mu kwaha. Mu kwaha rero nk'ahandi hose, ahantu navuga ngo hapfukiranye nk'uko ngo kubona ko tu, you know, amaboko tuyatwara ameze gutya tugenda dukuba n'izuba n'ibiki byose, n'ahantu hakunze kwakimira amabakteri cyane. Ayo mabakteri rero iyo atinze ku mubiri abyara umuhumuro utari mwiza. Uyu munsi rero ngiye kubasangiza ibintu wakora niba ustruggling'a n'icyo kibazo, ugacana ukubiri nacyo. Mbere yo gutangira rero nagusaba niba utarakora subscribe, like, comment, share. Ya niba utankurikirana rero kuri social media, please go follow me on my Instagram and Snapchat just to keep up with me cyane ko hari project ndi gutegura ndashaka kubagezaho vuba ahangaha kuri social media zanjye. And yeah, let us get into the video. So ladies, turabizi twese rero ko umwuka mubi waba uwo mu kanwa, waba uwa downtown, waba uwo mu kwaha, ni ikintu gitera ipfunwe cyane ku buryo iyo ubitekereje uba wumva nta n'ahantu wajya cyangwa se wumva, you know, confidence yawe ikagabanuka. Murabizi ko isuku ni ikintu mpa agaciro cyane mu buzima bwanjye. Isuku ni ikintu naho umwanya munini mu buzima bwanjye. Niyo mpamvu rero nk'umuntu mfite umubiri wanjye niba ari ibintu byinshi nanjye nkunda gutranspira, yaba muri siporo ndatranspira, you know, amazi agatakara mu maso, iyo hari izuba ngira icyocyere cyane, haba mugongo haba hehe. Donc ya nk'umuntu rero wakuze utragolenga n'icyo kibazo, ngiye kubasangiza bimwe mu bintu nagiye nkora cyangwa nagiye nesera mu buzima bwanjye bwa buri munsi bikampindurira ubuzima. Ikintu cya mbere gitera umwuka mubi wo mu kwaha, waba ukoresha deodorant waba utayikoresha, ni ukujya muri dushe ukoga ntiwinogereze cyangwa se ngo woge neza, uvanemo ibyuya wari usanganywe, kandi nanone ukuremo na deodorant zari zisanzwemo, kuko deodorant zikoze mu bwoko butandukanye. Hari izigabanya ibyuya, hari izibuza ibyuya kuza, hari izigabanya umwuka mubi w'ibyuya byaje. Donc noneho cyane cyane zira ziblocking ibyuya kugira ngo ikore nyine iragenda igafunga ama glande producing ibyuya, urumva iragenda igahomamo ikaba nka block. Donc iyo rero ugiye muri dushe ukoga ntiwoge neza, my dear friend, ukavamo warangiza ukongeraho indi deodorant, ni ukuvuga ngo uba wongera umwanda ku kindi kintu kizabyara umwanda, bikagenda bigacucika, ugasanga ukwakwaranutse, ugasanga umuntu aranuka ku buryo no kumwihanganira bitoroshye. Abantu benshi rero nta muntu utagira ibyuya, ariko navuga quantité y'ibyuya ndetse n'uburyo wabyitwayemo nibyo bitera kunuka. Donc ikintu cya mbere rero ni ukoga neza koko ukinogereza. Uzakenera rero isabune iyo ariyo yose woga, navuga usanzwe woga umubiri wose. Ngewe nkunda koga isabune ya gifura, gifura iyo ariyo yose nkunda tembo, ariko nayo ndi umuti wa yoga. Donc ikindi kintu cy'ingenzi ni gant iyo ariyo yose cyangwa se igikubisho icyo ari cyo cyose, cyaba agafuka, cyaba icyangwe, cya kindi kiri natirere, yaba gant nk'iyi ngiyi. Iyi ni ingirakamaro cyane kubera ko iragenduka, ni ukuvuga ufata isabune usanzwe woga ugashyira mu kwaha ukahanogereza, ukamazamo nk'iminota nk'ibiri, ugakuba neza, warangiza noneho wamaze gukubisha intoki, warangiza nanoneho ku isabune kuri ga yawe ukamenaho isabune, warangiza noneho ugakuba kubera ko mukora ahantu sensible, ntabwo uzagenda gukube ngo nk'umuntu woza inkweto cyangwa se nk'umuntu urimo urakuba amapine y'imodoka. Murabyumva nawe urabizi hahandi uri gukuba utinoneye, kandi nanone ugakuba utibabaje cyane ngo wivishe ibisebe. Donc warangiza ugakuba. Njye kintu nkora nk'uko njya mbibabwira, kintu gituma mvuga ko nakubye ahantu nahogeje neza, mbara nkageza kuri 60, ni ukuvuga ngo mbamaze umunota. Uramutse rero ufite akanya gahagije n'iminota ibiri wayimara ugakuba neza koko, hahandi wihumuriza ukumva nta odeli irimo. Impamvu njye nkunda koga gifura ni uko gifura, abantu benshi nabibabwiye, iyo woze gifura umva umwanda ukuvaho, my dear friend, ugira ngo umaze nk'imyaka 10 utoga.
noneho icyo gihe iyo ngiye nyoze mu kwaha nibwo numva nkeye kuko nzi ko nabonye ibintu ruka ku mubiri iyo noza gifura noneho iyo nyishyize mu kwaha iragenda kuko ikahoza neza hose yaba umwuka mukavamo yaba ibikushe bimwe byahomye bya deodorant bikavamo yes ni gifura niyo ituma numva ndi satisfait ya hygiene yo mu kwaha namara rero koga mu kwaha burya ku exfoliating cyangwa se gusukurabinga ni ingenzi ushaka ku exfoliating exfoliator ni scrub ariko iri mu tuntu let me show you so nkingi ndi gukoresha ubu ngubu exfoliator ibifite navuga utwunyu cyangwa se udupartikule duto cyane nabasobanurire kuri uko akamaro ka scrub na scrub kikora ukexfoliating ushobora kwexfoliating byibura kane mu cyumweru ariko scrub ntushobora kurenza rimwe cyangwa kabiri maximum mu cyumweru donc icyo gihe rero yahisemo gusukurabinga uscrubinga kabiri mu cyumweru ugafata scrub ku ntoki uga scrubbinga neza ukayinogereza ukongera ukabara inshuro 60 no kuvuga umunota hahandi wumva koko scrub yakoze yo ni etape ya kabiri warangiza n'amazi yabakonje cyangwa ashyushye ukarensa bya bimwe wamaze gusukurabinga icyo gihe navuga ko iyo niyo base y'isuku yo mu kwaha ahangaha niwe uvuga uti ukwa kwanjye kurakeye noneho ibyo nashyiramo byose ibyo narondamo byose nashyiramo silage nashyiramo iki iragenda yinjire mu mubiri ikora ikigomba gukora mbibutsa ko my dear friend icyo gihe rero iyo umaze gukora isuku yo mu kwaha ukiva muri douche navuga ko mu kwaha ngewe niho hantu mu kwaha na downtown niho hantu noga bwa nyuma ngiye kuva muri douche kuko mba nizeye ko ningera hanze nihanagura mbamanaguye ahantu hakeye n'amazi amaze makanya nta cyuya cyabizemo ako kanya kubera ko yenda iri koga amazi ashyushye abantu bashyuha cyane ushobora kuva muri douche iminota ibiri ugatangira gutranspira donc ukiva muri douche rero nta kindi kintu urakora uhita uhanagura mu kwaha na esuime isa neza cyangwa se igikoresho cyose wihanagura kabaga kanga kabaga ki akukoresha kose wihanagura ugatadabinga mu kwaha hawe ukahumutsa neza guhumutsa neza ni ukubera ko etape igiye gukurikiraho ikorwa neza cyangwa se ikora umuti iyo ukwaha kwawe kumutse gusa neza kandi kumutse kugira ngo produit yinjire mu kwaha neza ikiba gikurikiyeho rero my dear friend mimu imaze igihe igenda ndaza kwishyira hano ngo waba wararwaye corona waba utarwaye corona waba testinze positive utara testinze positive mbega ibuka kwambara deodorant cyangwa se kwisiga deodorant niwo muti niyo navuga ngo ingredient ya nyayo cyangwa se niwo niryo shingiro ry'isuku yo mu kwaha si ibyo kuba hari ya fondasiyo yo kuba hakeye ariko nanone navuga ngo ibikuta by'isuku yo mu kwaha ni deodorant rero ikizakubwira deodorant y'umuti iba utranspira cyane birenze urugero bimwe hahandi usanga wicaye mu bantu ukabona ikizinga ku ishati cyabaye gutya cyamara kuma hakaza urunduguru zero rw'umuhondo my dear friend ukeneye deodorant nujya kugura deodorant ujye ureba deodorant yanditseho anti perspirant oh Jesus sinzi niba muri kubibona okay ako kantu kari hejuru muti kuki ugomba kureba anti perspirant ikora ku buryo iblockinga ya magrande nababwiraga a producing ibyuya noneho nuve ibyuya cyangwa se nuzana ibyuya birenze ukwemera cyane ko nk'abantu noneho batagira n'ibyuya byinshi cyane iragenda ikabibloka ku buryo nta hantu uhurira n'icyuya antiperspirant cyangwa se antitranspirant nicyo zimaze mu madeodorant ako ni akantu ugomba kujya ureba kuri deodorant ugiye kugura ikindi noneho nk'iyingiyi navuga ngo niveya navuga ko naciye mu madeodorant menshi cyane nagize gute nk'ibindi byose naguze amashower gel ahumura ariko still ibyuya ntibigabanuke ntimbone changement ariko kuva natangira koga gifura no kuva nafata
nakubita navuga intoki zanjye kuri deodora iyi deodora mbibusa ko isimbi Noeline niwe wayo recommendinze yatubwiye ko ari iyo deodora koresha nanjye naje kwigura kabisa ikora umuti mara rwose nk'ahantu ubu ngubu ndi harashyuha cyane ku buryo ugera hanze iminota y'urukaba transpire ariko nshobora kugenda nkajya mu modoka nkava mu modoka nkajya mu makurse ntara transpire ikindi kandi ihumura neza yitwa Nivea black and white invisible kandi ntago isiga bya bintu by'umweru mu kwaha handi wambara wisiga deodora wazamura kuboko ukabona harimo ama residue y'umweru donc ikindi kandi uzareba kuri deodora hari ziba zifite 24 hours ni ukuvuga ngo iragu protectinga kugeza ku masaha 22 hari ziba zifite 48 hours iragu protectinga masaha 48 over iminsi 2 hari ziba zifite 72 hours izo ngizo rero nizo navuga ngo ziba ziri concentré cyane yes uko amasaha arutanwa niko concentration cyangwa se effectiveness ya deodora zirutano naho ibindi byo kureba kuri deodora impumuro rwose wamaze kubona ko yenda deodora nk'eshanu zitandukanye ikiba gisigaye ni odeur yo rwose navuga ko usanisha ujyanisha na ibyo usa oh excuse me pretty sure the audio is messed up anyway usanisha cyangwa se uhitamo ugendeye kuri scent n'ubundi usanzwe witera cyangwa se nakaguhumurira neza ikindi nanone guys ladies and gentlemen shaka kubibutsa deodorant nicyo cyonyine cyemerewe kujya mu kwaha yaba deodorant ya roron yaba deodorant ya spray gusa nanone ngewe icyo nabonye iyo ngiye nkoresha roron nabonye ko ntago zikora cyane atelmoke sweat cyangwa se isuku yo mu kwaha ni ikintu mpagaciro cyane reba nk'amadeodorant mba naraguze nkayakoresha hari nayo mba nasize mu rugo n'ibiki byose nshobora kuba nicaye mfite nka deodorant 10 mu nzu donc dove narayikoresheje ntago inkorera nk'uko Nivea inkorera cyane ko Nivea nza no kubabwira akandi castuse iyingiyi ya aloe vera niyo muri forever narayikoresheje bavuga ngo ukiza ngo ntago umuntu asuwetinga ngo ibyuya n'ibiki byose my dear friend nta kintu byahinduye kugeza aho ngwiriye kuri Nivea kabisa iki ni igicupa cyanjye navuga ngo ni icya kabiri and excuse ani ya mbere so yanjye nabonye ko rero roron izi baroringa arizo zizi ntago zikora nka spray niyo nziza kuko uzarebye nka deodorant nyinshi z'abagabo ziba ziri zikoze muri spray kandi niba noneho ikintu cyanyuma astice ya nyuma izagukuraho nuko niba waragejeje deodorant zose zikanga gerageza deodorant z'abagabo burya deodorant z'abagabo ziba ziri stronger zifite umwuka udapfa gusohora icyo ako kanya kuko abagabo batranspira kuturusha kandi zikalastinga igihe kinini ku mubiri kubera ama ingredients arimo y'ukuntu abagabo nyine icyo cy'umugabo ntabwo ari kimwe nk'icyo cy'umugore donc niba waragerageje ibintu byose bikanga ugende ugerageze deodorant z'abagabo ndaza kubashyirira navuga ngo udufoto twizo ngo konseya ukore screenshot cyangwa se ufate ifoto abarizo uzagenda ubaza niba ushaka guhindura deodorant ugakoresha deodorant z'abagabo ikindi nanone nuko habaho ibyo bita n'imiti navuga ko ni umuti ublocking ukagenda uwisiga n'injoro ugiye kuryama ukagenda ukablockinga navuga ama glande aproducinga ibinure aproducinga ibyuya ku buryo ushobora kumara nk'iminsi 3 utaratranspire ariko ibyo ngibyo numva twaza bivuga muri part 2 ugenda ubanza ugerageza ibi ngibi ndabizi ko biraza guhindura ubuzima bwawe so, turi kuri deodorant rero nk'uko nayabwiraga deodorant nicyo kintu cyonyine cyemewe kujya mu kwaha nta kindi kintu yaba perfume yaba body spray ntabwo byemerewe kurenga ahangaha ku bitugu kubera ko uko perfume zikoze nuko navuga ngo deodorant zikoze n'ibintu bibiri bitandukanye kandi perfume ikintu izakora ntabwo izablockinga kuva ibyuya n'ubundi urumva uzabumenyemo navuga nka alcohol ibyuya ntibizabura kuza kandi n'umwuka noneho n'uzi ukivanga na wa mwuka wa parfum noneho bizarushaho kuba bibi donc perfume rero nta na gato nta na rimwe yemerewe kugera mu kwaha kwawe niba tuvuge let's say uri muri situation udafite kuba wabona deodorant ikintu ukora ushobora gukoresha indimu ugasukurabinga mu kwaha warangiza ukareka ikuma nayifasha
kubloka ibyuya cyangwa se nanone ushobora gukoresha coconut oil. Coconut nayo oil nayo iragenda ka moisturizing mu kwaha, ikaba you know kubera ko iri antibacterial niki, ikagenda ikabuza kuba ya ma bacteria y'ibyuya nibwo yasohoka kagajya hanze yakubitanya na coconut oil. Coconut oil iragenda kica bacteria ku buryo utaza kuzana ibyuya cyangwa se ngo ibyo byawe bize kunuka. Don't guys, ikintu twemeranyeho nuko deodora nicyo kintu cyemerewe kujya mu kwaha ndetse n'ibindi bintu biri na tirere ibyo maze kubabwira. Aha rero nk'ahandi hantu hose hapfundikiranya, ahandi hantu hose hari sensible ku mwuka mubi mu kwaha, ikintu ugomba kurinda kwa kwawe niba ugira ibyuya byinshi kandi ibyuya of course ibyuya bisotse biranuka bitewe n'ama oil ufite mu mubiri wawe, umuntu ukagenda utandukana cyangwa se uvaria bitewe na oil ziri mu mubiri w'umuntu. Ikintu ugomba kwirinda, ugomba kwirinda ubucakwaha mu kwaha kwawe. Ubucakwaha mu kwaha kubera ko already mu kwaha w'umubiri ntabwo horoshye sishyashya. None iyo hajemo navuga amapoale ari mu bintu bya mbere, navuga ko akunda ubugenda ugira gutya uko ufrota akaboko ku mapoale, niko haba haje navuga ikindi kintu cyangwa se indi kushe intermediary hagati y'umubiri n'uwundi, noneho bikaba bya producer ibyuya byihuse. Noneho kwa kundi produce ibyuya ya ma bacteria noneho yasoka yakubitana no kuvuga no mukwaha na bwa bucakwaha n'ibiki byose, noneho akagenda akanuka koko akanuka, noneho icyuya cyaza kigamva kigakora double kikiproduce ukagibona ibintu byo birashoka. Donc ugomba kurinda kwa kwawe ikintu bita ubucakwaha. Ikintu kizadufasha ni jilete nko nabibabwiye, jilete byaba byiza ugiye gukoresha jilete z'abagabo ziba zityaye kandi zifite amenyo menshi kandi ndetse zikamara n'igihe kubera ko bazi ko abagabo bahaza ubwanwa bwabo navuga almost buri munsi. Niyo mpamvu usanga jilete z'abagabo ziri more quality, zifite quality zirimo effective kuruta jilete z'abagore. Donc ikintu uzakenera ni muse arase kugira ngo ugende ukure ubwoya mu mubiri neza, utiritate inzu umubiri, hahandi uzisiga deodorant, ukumva urokereye cyangwa ukumva igihe suri muri ababa kubera ko wakoresheje jilete n'ubundi insa, wakoresheje jilete insa nta kuntu utakwikeba, ugomba gukina jenuze. Ngomba gukina musaraze iyo ariyo yose, njyewe buriya mu bintu byo kuhaza n'iki mprefera produce abagabo. Ubundi na ikindi nanone ni uko niba ukoresheje izi jilete ziri disposable, ntago ugomba kuyikoresha inshuro zirenze ebyiri cyangwa se eshatu maximum, kubera ko iyo uyikoresheje inshuro zirenze eshatu ntihandi iba yarazanye ubugi. Yes, iba yarazanye ubugi ku buryo uyikoresha ubwoya ntimuvemo neza. Urugero nkaha mu kwaha murabona ko iyi parti iriho ubwoya, iriho utuntu tw'utwoya, nubwo nta bwoya bwinshi buriho, harasa umukara, no kuvuga ngo harimo imitwe ya bwa bwoya uba wacimbuye hejuru. Niyo mpamvu ugomba guhindura jilete buri nshuro eshatu uyikoresheje kugira ngo ugende ivanemo ubwoya bwose, hasigaye hari lise byaba byiza ugakoresha waxing. So yeah ladies, mu kwaha isuku irahariye mu kwaha. Navuga ko iby'ingenzi twabikoze scrubbing cyangwa se exfoliating, ukajya ucishamo nanone ugakora navuga nka mask nzayibereka, mask ya detox yo mu kwaha igenda ikadetoxinga nka let's say once 2 weeks ukadetoxinga kugira ngo ukwaha kwawe nyine yama impurity yose ari mu kwaha kwawe agenda avemo, noneho utangirire kuri skin nshyashya n'amaproduit yose ushyiramo agende ajyemo nk'uko yakabaye. Ajya kwabwira kwidodora nuko niba umaze gushyiramo deodora byibura tegereza nk'amasegonda 10 deodora yawe yumuke ubone kongera gukora muvuma z'amaboko nyinshi cyane kugira ngo tureke ya produit sinking in ubundi ikore icyo ugomba gukora. Muri rusange rero isuku yo mu kwaha turayirangije. Igikurikiyeho rero ngiye kubaha udutips navuga two mu buzima bwa buri munsi, ni kuvuga niba ari imyenda ukamakinga sure yuko niba ujya kumesa imyenda ahangaha wameshe neza, niba ari wambaye ishati y'amaboko maremare mu kwaha ameshe neza nk'abantu bameshesha mu mashini ya lave. Murabizi ko hari igihe umesa umwenda ari wawukuramo ukumva n'ubundi cya cyuka cyocyere kiracyarimo kubera ko imashini ntabwo izi kuvuga ngo harimo ko ahangwa ni ku ijosi ngo ngomba kuyitaho ngo kubera ko ngo ni kingwara transpira cyane ngo ntabikora ngo zambara imyenda igende nuka.
Icyo gihe ikintu ukora mbere yo gushyira imyenda mu mashini, ufata imyenda ariyo yose yo hejuru ukabanza ukavuguta mu kwaha neza cyangwa se ukarara sembese. Yes, warara wayenetse kugira ngo bikore neza, wabigenza gute, ariko ukabanza ukavuguta mu kwaha neza, warangiza ubundi ukajugunya mu mashini ikamesa. Abandi rero dukoresha intoki, kuvuguta mu kwaha nicyo cy'ingenzi, kubera ko n'ubundi niba wakoze izi suku zose, warangiza ukambara umwenda ufite cya cyuka, kubera ko mu kwaha hatameshe neza, nta kabuza n'ubundi uzakomeza unuke, nta kabuza n'ubundi nkaho ntacyo uzaba wakoze ku bantu bastrugglinga n'ikibazo cy'umwuka mubi mu kwaha. Ikindi rero, nk'abantu batranspira cyane, muzarebe nkanjye nkunda kwambara utuntu duciye amaboko, kubera ko nzi ko ndatranspira cyane kandi nkirinda, mba numva nashaka navuga cya kintu cy'ikizeru kije hano bitewe na situation. Njye nk'urugero, nk'iyo ndi ahantu ndi stressé cyangwa se ndi ahantu mfite anxiety iminota ibiri, nshobora no gutekereza ngo mana ngo nubwo ndi stressé ngo mbabarira ngo icyuya ntikize ako kanya, kikaba kirashotse. Donc ikintu rero astuce ya mbere y'ingenzi ni uko ugomba kwirengagiza ikintu cyo kunuka mu kwaha cyangwa se ikintu cyo gutranspira, kuko ibitekereje noneho the pressure and sinzi ibintu bigenda bigakora mu mutwe, none icyo kikaza uko cyakabaye. Donc kwirinda gutekereza ko ugiye gutranspira kubera ko ibitekereje, cyangwa se kwirinda ukavuga ngo mana ngo ngiye kwifata gusa intranspira ako kanya, nta mazi bitabishoboka. Donc ugomba rero kwibuzabuza mind yawe, ukayitraininga kudatekereza icyo kintu cy'uko ugiye gutranspira kuko ibitekereje otomatike ditakizi. Ikindi rero astuce yindi ni uko byaba byiza ujye wambara utuntu duciye amaboko, kubera ko iyo duciye amaboko utuma kwakwa kuba kuri aere, kuba kuri aere, umwuka ubuza ubugira gute. Donc bikaba navuga ko bitinza cyangwa se bibuza gutranspira ako kanya. Indi astuce mu myambarire ni uko byaba byiza ugiye wambara imyenda ifite, navuga ngo imyenda ifite umubiri wa koto. Imyenda ya koto burya ni myiza, nk'amatisheti n'ibiki, mu matisheti uzarebe ntabwo umuntu apfa gutranspira, kubera ko ni imyenda, navuga ngo umubiri wayo ukuntu ukoze ntabwo utuma utranspira, cyo kimwe n'utwenda twa gapira cyangwa se la nazo ntabwo zitranspiza abantu cyane. Imyenda itranspiza cyane ugomba kwirinda ni imyenda ya nilo, cyangwa se imyenda ama blouse biri mu bintu navanye muri wardrobe yanjye, kubera ukuntu nkwambara naba ndi no kwitegura nkaba ndatranspiye kubera materials ikoze. Nibaza ko wicaye ugatekereza, hari imyenda iyo wambaye utranspira cyane, hari n'indi iyo wambaye utanatranspira habe na gatoya. Iyo myenda rero niyo ugomba kwibandaho ku munsi ku wundi, waba ugiye kugura, waba ugiye gute, ugatekereza kuri icyo kintu cy'uko nubwo ugiye kugura uriya karaka n'agastire, ese ni nkambara nzaba ngiye, ese ahantu harashyushye cyane, ese it is what it is. Tugomba kwiga kubana nabyo. So yeah, ikindi ni uko tugomba kunywa amazi menshi, ndetse ukareba n'ibyo urya, niba ukunda kurya nk'inyama z'umutuku ukazigabanya, ukibanda ku bintu navuga nk'imboga, amafuruwi, amazi, kubera ko ibyo ni ibintu navuga biri natirere cleansing umubiri naturellement. Noneho navuga ngo noneho kwago cleansing umubiri, yaba se mu nkari, yaba mu cyocyere, yaba se hehe, noneho umubiri wawe ukaba uri clean, ku buryo n'ibyuya wabisohora amabakteri ntajye hanze ngo nuke nk'uko yakabaye anuka, murabizi ko hari abantu bava icyuya kitanuka. Ikindi nanone ni uko gukora siporo biri mu bintu bifasha cyane, kubera ko niba utranspira urimo urakora activite nyinshi, umubiri wawe uragenda ukamenyera, ku buryo iyo ukoze aka activite gatoya nko kugenda nko kugira gute udatranspira nk'uko wari usanzwe utranspira, kuko umubiri wawe wawuregiye yuko hari ibindi bitranspiza birenze ako ka activite gatoya, ukaba active. So yeah ladies, video uyu munsi rero nahangaha navuga ko tujye kwisoreza. Ibi ni ibintu navuga ni amaetape arenze atageze no kurangahe azaguhindura ubuzima. Let me know in the comment section, genda ubigerageze uzagaruke uduhe ubuhamya, ese byarakoze, ese aricyo byahinduye cyangwa ntacyo byahinduye. Nacuruje ubufu kubera ko ladies njye ni ibintu namenye bimpindurira ubuzima umunsi ku wundi nkabibona. And yeah guys, let me know guys niba mushaka part 2 navuga ko arimo wa izaba iri yari one on one, indi yo izaba ari navuga ngo advanced, kubera ko ni igice noneho cy'abantu bakoze ibi byose ntihagire icyo bitanga. Let me know in the comment section niba mwishaka, bizaterwa na views iyi video izagira, iyi video nigira like
igihumbi nzahita mbakorera part 2. Mwakoze cyane rero kubana nanjye, ntugende udakoze subscribe niba utarayikora, mpa like, comment, share. Till next time guys, ndabakunda cyane, naho ubutaha.